Imana ifite igisubizo mu byubonamo ibibazo ibigeragezo aho hafi igisubizo kirahari ariko kuko ugifitanye urubanza rukomeye n'Uwiteka Imana yawe birashoboka yuko Imana yaba ikigumye amaso Gideon wawe ari hafi ntabwo ari kure Gideon wawe akurimo wowe ubwawe icyo usabwa ni kimwe gusa n'ugushakira ubuhungiro ku Uwiteka Yesu ashimwe turaganira ku ijambo ryitwa ngo ubuhungiro buri kuwiteka turigamo ingingo eshatu z'ingenzi ingingo ya mbere yaba ngo ese nyuma yo kubona ibikugerageza ubungira he nyuma yo kubona intambara zitandukanye ubungira hehe ya kabiri yaba ngo iyo imbaraga zacu zikigerageza z'uwiteka ziba zicecekeye ziba zihoreye ya gatatu iragira ati umwanzi wacu agira ububasha iyo tumuhaye mbese ibyo barubizi narinzi kubizi reka twongere tubiganire witeka kugirire neza murakoze cyane Yesu abahe umugisha dusome abacamanza igice cya gatandatu turahera ku murongo wa mbere tugeze ku wa kabiri ndetse tunasome n'umurongo wa gatandatu hanyuma umutwe w'amagambo hari uragira uti Abisirayeli baneshwa n'abamidiyani witeka ababwira impamvu umurongo wa mbere uragira uti Abisirayeli bakora ibyangwa n'Uwiteka Uwiteka abahana mu maboko y'Abamidiyani imyaka irindwi kabiri nuko Abamidiyani banesha Abisirayeli batera Abisirayeli gushakaho kwihisha mu bihanamanga byo mu misozi no mu buvumo no mu bihome reka dusome na gatandatu haragira hati nuko Abisirayeli bariheba cyane ku bw'aba Midiyani bahera ko batakambira Uwiteka 14 haragira hati nuko Uwiteka aramwitegereza aramubwira ati genda uko izo mbaraga zawe zingana ukize Abisirayeli amaboko y'aba Midiyani singe gutumye dusome na Yesaya 59 kabiri haragira hati ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu n'ibyaha byanyu nibyo biyitera kubima amaso ikanga no kubumva abikorinto ba kabiri igice cya karindwi umurongo w'icumi agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kuticuzwa nako kakazana agakiza ariko agahinda ko mu buryo bw'isi gatera urupfu Uwiteka atugirire neza tujye kuganira ku magambo atari maremare nk'uko tubisomye mu bacamanza igice cya gatandatu ndetse tugasoma no muri Yesaya 59 kabiri tukonya tugasoma Abikorinto ba kabiri karindwi umurongo w'icumi batubwira ko agahinda ko mu buryo bw'umwuka gatera kwihana naho agahinda ko mu buryo bw'isi kagatera urupfu hari ingingo eshatu z'ingenzi turi buganireho iya mbere nyuma yo kubona ibitugerageza bitari bimwe uhungira he mpungira he iyindi ngingo ya kabiri iravuga ngo iyo imbaraga zacu zikigerageza iz'Uwiteka ziba zihoreye cyangwa se ziba ziturije iyo imbaraga zacu zikigerageza iz'Uwiteka ziba ziturije iya gatatu umwanzi wacu atugiraho imbaraga cyangwa ububasha iyo tumuhaye twasomye hano mu bacamanza umurongo wa mbere n'uwa kabiri ubundi bwo hari ibintu bibiri ushaka gutera gushaka ubuhungiro icya mbere ni igihano Imana yaguhaye igihano ni igihe wagomeye ubushake bw'Imana cyangwa se igihe twagomeye ubushake bw'Imana icya kabiri ni igihe Imana yaguhaye ikigeragezo Yobu yaragerageshwe kugeza ubwo inshuti n'abavandimwe uretse n'abavandimwe n'umugore we bamuhatira gutuka Uwiteka kugira ngo yipfire ariko aravuga ngo kugeza igihe cyose kugeza mpfuye sinzigera nikuraho gukiranuka yaharaniye gukiranuka Uwiteka aza kumugororera ibya nyuma birushaho ibya mbere kuba byiza cyane
Hano ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ababisiraheli bagomeye Uwiteka, Uwiteka abahana mu maboko y'abamidiyani imyaka 7. Ngo barahingaga bagera mu gihe cyo gusarura abamidiyani bakaza bakabitwika cyangwa se nabo bakabyisarurira bakabitwara. Ngo bakoraga ibishoboka byose bakabatesha umutwe kugeza ubwo ngo abisiraheli byabateye ubwoba batangira kwishakira aho bihisha abamidiyani mu buvumo mu misozi. Natwe mu buzima bwacu bwa buri munsi, iyo igihano cy'Uwiteka Imana cyangwa se ikigeragezo cyatugezeho nk'umuntu, hari igihe tujya mu bintu byo gushaka ahantu twihisha cyangwa se duhungira. Ariko ndagira nkubwire ngo uragahunge ari ikigeragezo kandi nabwo umenya uhungira. Ariko igihe cyose kizaba ari igihano, igihano gikurwaho no kwihana, ntabwo gikurwaho no guhunga. Ababisiraheli ngo bagomeye Uwiteka ngo abahana imyaka 7. Ibaze imyaka 7 ugerageza, aho gupfukama ngo usabe Imana imbabazi, aho imbaraga zawe ukazishyira ngo mu kwishakira ubuvumo wihishamo. Ubuvumo twe uyu munsi wa none hari ubwo tubushakira mu biyobyabwenge, tukumva yuko ko mu biyobyabwenge byinshi ari byo bizadufasha kwirengagiza umubabaro n'ibibazo turi guhura nabyo mu isi. Ikindi ugashaka guhemuka. Niba hari bagenzi bawe mufitanye gahunda cyangwa se ibyo mwumvikanye, ukumva ko kugira ngo uyorohereze bitewe n'ibibazo uhuye nabyo cyangwa se uri guhura nabyo, bikagutera gushaka guhemuka. Ugahemuka ku mafaranga, ugahemuka mu mikoranire na bagenzi bawe ku byo mwasezeranye. Ibyo byose ntabwo bigukuriraho ikigeragezo urimo, ahubwo birushaho kukongerera, kugutsikamira kugeza ubwo ushobora no kugera ku kigero cyo kuba wakiyahura. Ikindi mu bantu bashakanye, uzabumva abantu benshi bashakira ibisubizo mu gukora ama divorce, bagashakira ibisubizo mu guhemukira bagenzi babo cyangwa se mu kubica, kuko nabyo bibaho cyane. Ariko ndagira nkubwire yuko iyo tugeze mu bitugerageza, ni umwanya mwiza wo kwisuzuma tukareba niba nta hantu twagomeye Uwiteka. Uwiteka tugirire neza. Ku murongo wa 6 niho batubwiye bati ngo nuko Abisirayeli bariheba cyane kubw'Abamidiyani, bahera ko batakambira Uwiteka. Iyo twageze kuri icyo kigero, Uwiteka abashaka yuko duca bugufi, tukemera intege nke zacu kandi tukihatira kumushaka. Umunsi umwe ngo Ezekiya yamenye ko ubuzima bwe bugiye gushyirwa iherezo. Nyuma yo kubyumva icyo yakoze, yihatiye gushaka Uwiteka. Uwiteka amwongerera iminsi yo kurama mu ngeri imyaka 15. Aho guhungira mu misozi, aho guhungira mu biyobyabwenge, aho guhungira mu buhemu cyangwa se guhemukira mugenzi wawe, aho kwihutira gukora divorce cyangwa se gatanya n'uwo mwashakanye, aho guca inyuma uwo mwashakanye, Uwiteka arakubwira ngo mpungiraho, ntakambira, ndakumva. Uwiteka atugirire neza. Iyindi ngingo ya kabiri ni ingingo ivuga ngo iyo imbaraga zacu zikigerageza, iz'Uwiteka ziba zihoreye. Ababisiraheli twafatiyeho urugero bari mu bibazo bikomeye kubwo guhemukira cyangwa se kugomera Uwiteka Imana yabo. Nyuma y'imyaka 7 nibwo batangiye kwigira inama, bishakamo cyangwa se bashaka kumenya ikibazo bafite cyangwa se gishobora gutuma Uwiteka abahana mu maboko y'Abamidiyani. Imyaka 7 niho twifashishije iri jambo riri mu Bikorinto ba 2 igice cya 4 umurongo w'10, niryo rigira riti ngo agahinda ko mu buryo bw'umwuka. Uwiteka tugirire neza. Natwe Uwiteka ashaka ko tugira agahinda ko mu buryo bw'umwuka. Mwene Data muri Kristo Yesu, ndakwinginga kugira ngo imbaraga zawe ubuzishubije aho zigomba kujya. Ni byiza ko Uwiteka yaziguhaye, hari aho uzazikoresha, ashaka ko uzazikoresha. Ariko niba hari aho uhagaze ukabubona ukeneye ubuhungiro, ukaba wumva bikuruhije ubuzima burushijeho kukubera bubi, ijambo ry'Uwiteka rakubwira ngo ubuhungiro buri ku Uwiteka honyine. Indi ngingo ya 3 nivuga ngo umwanzi wacu agira imbaraga iyo tuzimuhaye. Mu bacamanza 14 niho twasomye ijambo ry'Imana ratubwira ngo nuko Uwiteka aramwitegereza aramubwira ati genda uko izo mbaraga zawe zingana, kize Abisirayeli amaboko y'Abamidiyani, sinjye ubikutumye.
witeka tugirire neza hano ni nyuma yuko ku murongo wa gatandatu abisiraheli bari bamaze gutakambira uwiteka uwiteka akabumva nuko ngo akabahagurukiriza umugabo witwa Gideoni uyu Gideoni nta bundi bushobozi yari afite nta zindi mbaraga yari afite uretse ko ngo marayika w'uwiteka yamusanze ngo aho yari ari ngo ari gushaka uburyo ngo ari gusekuringana ashakisha uburyo ki ngo yazihisha kugira ngo nazo aba Midiani batazazitwara ariko Imana irebye umuhate afite na nyuma yuko abisiraheli bari bamaze guca bugufi imbere y'Uwiteka Imana yabo ngo nuko ngo Gideoni atangira guhabwa misiyo yo kurokora aba bisiraheli Imana ifite igisubizo mu byubonamo ibibazo ibigeragezo aho hafi igisubizo kirahari ariko kuko ugifitanye urubanza rukomeye n'Uwiteka Imana yawe birashoboka yuko Imana yaba ikiguhumye amaso Gideoni wawe ari hafi ntabwo ari kure Gideoni wawe akurimo wowe ubwawe icyo usabwa ni kimwe gusa ni ugushakira ubuhungiro kuwiteka wishakira ubuhungiro mu butunzi wishakira ubuhungiro mu bushobozi bwawe ahubwo shakira ubuhungiro kuwiteka ashobora byose n'ibyawe yabishobora muri Yesaya 59 Yesaya 59 kabiri hatubwiye ngo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu n'ibyaha byanyu nibyo biyitera kubima amaso ikanga kumva uwiteka atubabarire hari ubwo tutinda ku musozi kubw'uko gukiranirwa kwacu kwabujije uwiteka kutugirira neza ukuboko kuwiteka ntikujya kwibuza kutugirira neza kuko niyo kamere yayo mbese wabyaza umusaruro kugira neza kuwiteka Imana yawe nta yindi nzira byacamo uretse gushakira ubuhungiro kuwiteka mu gushakira ubuhungiro kuwiteka harimo kwihana ibyaha n'ibicumuro byacu mu gushakira ubuhungiro kuwiteka harimo gusebya satani n'imigambi ye yose mu gushakira ubuhungiro kuwiteka harimo kwiha Imana nk'umuzuke mu byo turimo byose mu gushakira ubuhungiro kuwiteka harimo kubwira Imana imigambi yacu yose y'ubuzima bwacu proje zacu uwiteka ashobora kudukiza atadukirishije amaboko menshi ingabo 300 gusa nizo Gideoni yajyanye nazo kugira ngo akureho aba Midiani aho bari barakambitse bo ubwabo basubiranyemo kuwicyo uwiteka yagambiriye gukora Uwiteka yakirishije Abisiraheli ibibindi n'imuri atari uko bakoresheje ubwenge bwabo intwaro yari imwe gusa kwari gukora igikorwa gisa naho cyo guhungira kuwiteka mu byo wihishagamo byose bubirambitse hasi ubundi ufata intwaro ya Kristo niwe wenyine ufite uko abigenza bikemera mwakire neza ijambo ry'Imana dushimye umwanya wafashe wo kumva ndetse no gukurikirana iri jambo ry'Imana niba warikunze kandi ukarishima dukeneye comment zawe kandi urimenyeshe nabandi witeka Imana ihaze kwifuza ku mutima wawe ikugaragarize mu maso hayo heza kuko kwayo kube mu byawe kandi uyimenyeshe imigambi yawe yose izi byo bibwira kukugirira ni byiza si bibi amen